Bona ndu mukobwa w'inzobe. Yego, akatari cyane. Afite igihagara n'igikuriro. Yego. N'uburanga. Ko bikunda kugaragara ko umeze nk'aho ari we warongoye Gatogo. Nubundi ariko naramwikundiye. Naramwikundiye. Turacyari mu kwezi kwa buki. Ijoro rya mbere ry'ubukwe niki cyagutunguye? Ijoro rya mbere ry'ubukwe se? Ababizi barabizi, abawukoze barabizi. Ariko mwariko ariko cyane cyane se ni yo mu mazi. Yo mu mazi. It was leisure. Yari ruwazire nziza cyane kabisa. Kwenye kwa hikazo wa kuri chie 3D TV wose, tuwasuzwa muherere ya mani mmajefu majaruguru. Yurasi ya zui ure njira zuba, mwiji wa chigari tuwatu yuzika mdu kuri chie gatanu, kuri gatanu. Wanu wali muna ya tuya gatanu atu diaspora, tuwasuzwa kani komenti zani tuwazi wana umuwe siku hundi. Uyumunsi, ichama mare, imbele ya anje, kumuteguro mngiza chane, nadu yumeze wichi. Yumeze nezu. Umbargo se, nachivazo. Nachivazo, binu na mahoro. Mera uraseka neza cyane. Ah, come on. Murakoze. Wabaye neza gakanzu isaha inkweto byose wajyanishije. Na telefone birasa byose. Tendi mubi cyane. Jya gutwaye umwanya ngo nagute kugira ngo uhitemo kwambara gutya. Naga ari umwanya munini gusa kubitekerezaho nibyo byagoye. Byagugoye? Numvaga ko ndi bwambare like nk'ipantaro n'agapira ariko nibuka ko ari muri weekend turi kwinjira muri weekend ndavuga ngomba kwambara ibintu bindakwiye nta mpamvu umuntu ugiye muri weekend wese cyane rwose mu gitondo wakoze iki kibyuka mu gitondo yego ndabyuka ngasenga noneho nakoze iki kindira and then nywa amazi ko nywa amazi mu gitondo ndeba n'ukuntu ngo n'imirimo nyine yo mu rugo ya kugira ngo ase mu gitondo ntabwo baje kubaza umukunzi uko yaramutse umuragiza imana ati mana umundebe ariko mu gitondo ugomba kumubaza ukamubaza niba byagenze neza iryo joro ugomba kubimubaza kandi none reka tugarukire ngo muri mu kwezi kwa buki noneho yego ko mana yanjye byatara ahubwo erega ubona rongowe Bungo se umuntu atabizi ngira ngo bakurikiye 3D TV bose ndagira ngo tubanze tuguha kanyu banze ubibwire abanze bamenye ngo bagiye kuganira nande bimeze gute ya amazina yanjye nitwa Nadia Umutoni wase ya Nadia nani nani na gasirino kanje na gasirino kawe yego ngaba nko bona ndu mukobwa w'inzobe yego akatari cyane afite igihagara n'igikuriro yego n'uburanga okay ngaba ndu mukinyi wa mafilime nyarwanda actress by profession okay ngira ngo hari abari mu kubyumva gutyo akunze gukina cyane filime yagaragayemo cyane ni filime umuturanyi garagaramo cyane niyo garagaramo cyane ariko hagataho ngaho Nadia akaba ari nirushanwa arimo kwitegura cyane rwose nako aririmo so kuryitegura ndirimo tayara ahubwo rigeze kurerere ndarakura rigeze he tugeze mu mwanya wa voting ariko irabura nk'iminsi 6 ngirangire izarangira ku itariki 6 z'ukwa 6 kugira ngo rero bagende batangaza uko bimeze abagiye semi-final ni ukuvuga ngo iryo ni irushanwa rimeze gute ndagira ngo utubwire ishusho yaryo muri make ni irushanwa ryitwa Miss Global Beauty Rwanda ni irushanwa ry'ubwiza birumvikana ni irushanwa risanzwe ritamenyerewe hano mu Rwanda urebye ni nk'ubwa mbere rikaba rizwi cyane cyane muri nko muri Australia no muri Amerika n'abira bihugu bya Amerika y'Amajyepfo rero akaba ari irushanwa umukobwa nyine ubashe kuryitabira ukaryegukana abasha kujya mu marushanwa atandukanye akajya muri World Top Model ashobora kujya muri Miss Golden Africa Miss Glamour amarushanwa nyine akomeye cyane ariko akagenda ahagarariye u Rwanda muri make Miss Rwanda irarangiye ejo bundi abantu bose wumvaga bashyushye mu mutwe Miss Rwanda ariko iyi Miss Global ukumvaho ntabwo abantu benshi bayizi nuko ikintu kari bw'icyiza cyangwa bimeze bitanga abantu bigeze bayishikajwa cyane
urebye ntago abantu bayizi cyane niyo mpamvu tugenda natwe turimenyekanisha umva ko harimo n'imvune abantu benshi ntago barize so iyo ugiye nko kubwira umuntu ngo agutore cyangwa agushyigikire asharinga akubaza irushanwa nibwoko ki abenshi kumva ntago babirize ntago barize ariko rizakomeza uko mbyumva rizagenda riba buri mwaka kwibiye byagenda biza ni nadi yazirimo kuganira rero ari muri iryo rushanwa rya amamisi bubwiza mu Rwanda ariko hagataho ngaho umugore wa Gatogo cyane ngo muri no mukwezi kwa buke yego ibintu bigeze kure ahubwo se baraho batabizi ubwo bwanyu bwari buryoshye cyane twagize buryo tubona mu bukwe habonetsemo Rufonsina baraje yakamejeje mumubuza kuvuga n'ibyo byo Gatogo yari igeza kubwira ikintu Rufonsina yaraje kuvuga nahirutse wakamejeje urimo kumubaza icyo yaraje ku yari yaranze burundu yaranga yaze kubwira impamvu ntago bizaba intandaro yo gusenya aya nta gusenya nyine wahisemo neza byararangiye urugo bavuga ngo nimba rutagezwe intorezo n'ibikinaga ko ntabutagezwe intorezo ntabutagezwe intorezo so rero urumva ko niko byagenze uko byagenda kose abantu bose barabibonye ko ari ubukwe bwari buryoshye kandi bunameze neza cyane ndashaka kubaza ko bikunda kugaragara ko umeze nk'aho ariwe warongoye Gatogo nubundi ariko nubundi niwe warongoye yewe wamufashije namukuye kwa muganga ndamwitaho mushakira akazi gusurumva ego ntabwo agomba gutuma gucika naramwikundiye n'ahantu bijya bikwafekta mu buzima gusanga abantu bose nimuvugana kubwira ati wowe wararongowe n'ubundi nta kintu tukivugana abantu bamaze kuba civilize mu mutwe ntago babyitaho ni ukuvuga ngo nyine bakibibona ubundi babona irasene y'ubukwe barabimbajije ngako ngo niwe nabonye kuri YouTube bakoze ubukwe nyine ugaseka ukabihorera ababizi wenda batabavugana ubukwe ni iki ariko abatabizi abatari babizi neza ko ari filime baravuze yakoze ubukwe ni yadutumira twavuga ko Nadia w'umugore hariya atandukanye he na Nadia turimo kubona ubu ngubu baratandukanye cyane ndacyari ingaragu ayo siko babivuga na mugabo rwose reka uracyari ingaragu nubwo utari singo ariko uracyari ingaragu sibyo kugira ngo tubashe kubisobanukirwa neza sibyo se ntabwo ndashaka ntabwo uzajya ntabwo uzajya ubyuririraho ngo ushake gukandamiza cyane Gatogo kubera ko ariwe wamurongoye buriya mu rugo aba mu bwumvikane nyine tuzumvikana buriya imbogamizi wahuriyemo nazo ni izihe kuvuga uti noneho narongowe ariko ndimo ndabona imbogamizi zirimo zimeze gutya na gutya aya ntazo nabirenze ndumva ntazo nabonyemo cyangwa nuko mukiri mu kwezi bazakomeza bakurikirana filime cyangwa nuko mukiri mu kwezi kwa buki niyo mpamvu utari watangira guhura n'imbogamizi ntabwo ndabibona pe turacyari mu kwezi kwa buki ijoro rya mbere ry'ubukwe ni iki cyagutunguye ijoro rya mbere ry'ubukwe se ababizi barabizi abawukoze barabizi arugwa mwari ndiye ndagira kwibariza umva nkanjye gura ko ntari nabukora twese tujya muri hani mu direct turagenda ntago ngibuka nyine urumva hari ijoro rya mbere ry'ubukwe ryabayo niki cyagutunguye nta cyane gisa navuga nikira nta bintu birenze ntago watangiye kugenda uwo utugeso twa Gatogo hakiri kare ntangiye kugenda utubona kandi wari uzi ko kandi ubundi ibyo mu ijoro ry'ubukwe nta bintu namubonye mu gitondo si mwabibonye si bya nyine ndimo ndakwibariza kubera ngo twe ntabwo twari duhari aho ngaho abagomba bagombe barebe niba batarabonye bagomba kujyaho bakabiri uko byagenda kose oke ni kuvuga ngo tukirimo aho ngaho ku bukwe bwanyu na Gatogo twabonye hari ukuntu umukonyine yitwaraga sibyo cyangwa se tuvuge ngo ukuntu sharire yitwaraga mu bukwe mu hagati yafashe Gatogo abanza kujya kumubwira wowe ntiwabyumvaga ariko twe twarabyumvishije ko yari amaze kubyara sinzi ibyo bari bari kuvuga nk'ibyo waretse nkabikubwira se ngiye kuna Gatogo yari amaze kubyara cyangwa ndazimuye ambo kumbe ndabimubaza ntago ari bunkire sene wakinanye na Gatogo ukumvira ko uryoheye cyane ni iyihe urebye zose narazikunze sene zose twakinanye ariko cyane cyane sene yo mu mazi yo mu mazi was leisure
yari ruwazire nziza cyane kabisa. Eh. Ntabwo ugiyumva asubira yatari no kuri kamera. Eh, wanasubira yo da. Wari wamusaba ngo musubire yo? Oya. Ntabyo nda musaba. Aga cyereka dusubiye nyine muri filime. Ntakuntu uba wumva mbere yuko musoza ira kari agace k'ubukwe cyangwa se kandi umuntu wazamubwira uti mbora twongere umuntu ushinzwe kwandika yongere yandikemo kano gasenda. Ntabwo njya mbitekerezaho sinzi impamvu. Ahubwo murumva mfite amatsiko yo kureba ukuntu urugo ruzamera nyuma ya honeymoon. Mfite amatsiko ariko ikigaragara cyazaba ari intambara gusa nicyo. Oya, se abantu bashwana bari muri honeymoon bavuye kuryoshya ntabwo bishoboka. Aha, none se ko uwamukunze akaba ari wowe umwishakira niko twabivuga. Uramutse ugize utyo ukabona n'undi muntu wawe wakunze ntibyakorohera kudivorsa na gatogo kubera ko n'ubundi ari wowe wabikoze byose. Oya. Sigaye mukunda cyane ku buryo wumva mutadivorsa. Ntabwo twadivorsa. Oya sha. Ese ngo uramutse ufite utyo wamukunze nyakumukunda. Akare. Urumva hari ukuntu abantu bakenera n'ibintu bakabona birimo birahura neza. Bya bijya bibaho. Ukaba umwashiduka wumva wamukunze. Na bya avoiding. Nukuri ko Imana agerageza ko byirinda nkabishyira kure. Nizi kubera icyo waba wumva wibabaza kandi n'ubundi ari byiza. Oya. Nta mpamvu yabyo. Nizi ari umuntu abaho yumva adashaka gukunda. Umuntu wese aba yumva abishaka ariko rero hari igihe ubona atari ngombwa ukunze ibitari byo. Niba ukunze umuntu utari uwa nyawe. Ubyutse mu gitondo ukumva ni Clawton yaguhagaritse umuturanyi. Ni ikihe kintu cya mbere cyakubabaza mu buzima? Ntago nabyakira neza bitewe n'ahantu bimaze kugera. Urwego bimaze kugeraho? Bitewe n'urwego bimaze kugeraho. Gusa nyine wenda nta nubwo nabitindaho kubera ko niko yaba yarabipanze muri script. Bijya bigutwara umwanya ungana gute kugira ngo ubashe kumetiriza neza script uri bukine? Nagiye kinini bintwara kubera ko ntago biba birenze nyine. Iyo bikurimo biba bikurimo. So rero ibintu bya script birabira navuna iyo wihatirije ngo urasoma urajya gusoma paka bikugiyemo sha biravuna ariko njyewe bitewe n'ukuntu twebwe ntabwo biba ari ibintu bikomeye cyane rega hari harimo abakinnyi b'abahanga njye mubyemera ni abahanga gusa nta bintu rero byo guhatiriza ngo script ikujyemo. Ujya kujya mu muturanyi ninde wagusabye ko waza mu muturanyi cyane we wagiye kubyisabira? Ntabwo nabyisabiye nagiye kumara mva barampamagaye barambwira baransobanurira filime uko imeze n'izina. So rero bihurana n'uko nari nsanzwe nyizi numva nyine ngize amatsiko yo kumenya uko bimeze. Nuko nizo ninde wakoresheje casting? Casting cyane ntayo wakoze? Oya. Nta casting nakoze. Nagiye kumara numva nyine barampamagaye nari ndi mu yindi filime. Hari indi filime nari narakinnyemo mbere y'uko njya mu muturanyi. Ni ukuvuga ngo noneho kuri iriya tugarutse kuri ya scene y'ubukwe, waba warigeze ubimenyaho mbere y'uko agiye gukinwa scene y'ubukwe cyangwa se wabonye script gusa ugenda gutyo? Nta gitekerezo nari mbifiteho. Ni ukuvuga ngo iby'ubukwe nabibonye nyine babimbwiye ati ejo tuzakina gutya na gutya. Yaza kuba ari wowe uyandika ni icyumvaga ari kongeramo muri iriya scene? Nari kongeramo yuko Fonsina arwana n'umugeni maze agashya nk'uko bajya babivuga. Ngo arahiye koko. Ni iki kintu cya mbere ukundira Fonsina? Ikintu mukundira? Mu buzima busanzwe cyangwa muri filime? Muri filime hari iki? Muri filime nyine agira umugoryi ubuturage bwinshi. Mana yawe. Hari ukuntu abantu babona umuntu urimo gukina bakagira ngo mu by'ukuri uwo muntu ni wewe. Rufonsina mu buzima bwo hanze aba ameze ate? Fonsina ntari birye pe abana neza n'abantu ariko ntabwo ari umuturage nk'uko mubona muri filime ahubwo ni umusirimu. Abantu bajya bagira amatsiko umuntu wese yakumva Rufonsina arimo kuvuga cyangwa se yikora biriya bintu akumva afite amatsiko yo kumubona mu buzima bwo hanze. Fonsina ameze neza pe nta kibazo agirana n'abantu nyine. Ese ni kuriya asanzwe avuga abantu tujya tugira amatsiko? Ntabwo ariko avuga neza nta kibazo afite cy'ururimi avuga neza. Ariko ni umuhanga cyane nawe urabyemera?
nakubwiye ngo filime yego yose ni abahanga aha ndagira ngo tugaruke gato ya kuri kugira ngo iyari gukinana na Rusine kuri ya set ya mu byukuri mwe mu mumeze gute hanze yo murimo kubareba barimo kwactive ni bitwenge gusa n'abarancimisha mane yaje umuntu wandikira filime mudi ni umuhanga kabisa wa nta rukuntu abantu barimo gukina bagezweho barimo gukina abandi bakaba bari ku ruhande barimo kureba ndashaka kumereze nka mudu ibiraho ngaho iyo murimo kubona Rusine na Rufonsi barimo kwactinga nuko bahanga amaso nyine kuko ufite amatsiko yo kureba ukuntu bari busoze barashimishije byatari ngiye iyo mbyumvisha mba numva mfite amatsiko yo kubona akazi direct abafite aho hantu kuko ndumva buhanze rimwe mwa mwabangamye kuruta barimo gukina urabyumva nyine nawe ufite akazi cyangwa arabirukana mukanda mukagenda nabo bagakina mukabona kugaruka oya ntabyo kubirukana uragenda cyangwa ukaza ukareba nta kibazo abakinnyi bose ni abahanga muri iriya filime twese turabibona kandi tugerageza no kubikurikira tukabibona ariko umuntu wavuga uti uyu nguyu yakitinze vraiment nanjye nkuri ingofero nkavuga nti uraduhamije kabisa so navuga ndera bose mbona pe barabizi urumva ari ukuntu abantu bose baba babizi ariko nawe ubwawe ukavuga uti ewana kabisa iyo bigeze kuri uyu nguyu ndabizi ko nanjye andusha Rufonsi narayoboye oya upinga ko Rufonsi nawe yewe azabaza watwaye award iyo mwaka suko se ya bose barabizi barabizi ko Rufonsi nawe yewe ni iki Clotto ni ajya kubwira nk'iyo wakerewe kugera kuri set so ntago ajya apfa gutonganya umuntu akubaza impamvu wakererewe akubwira ntuzongere ntago ari byo ubona ko wisha akazi imyitwarire ya kibonke abana kuba ngo ni ubuzima bwanjye kuko ntago mba muri kumwe mu buzima bwo hanze barimo kwita ku muryango we nk'ibisanzwe ariko mbere yo kujya kuri seri iyo muri aho ngaho imyitwarire y'umuntu yo gutega ikibonke ni myiza ni ukuvuga ngo abarimo arategura abakinnyi be ababwira mube redi wowe ufite gukora akazi akanaka wowe ufite gukora ibingibi reka tugaruke Gatogo nk'umugabo wawe ni iki kintu yo gukora iyo gahita uvuga utanga noneho rwose ndumva ngewe uranzambije apana kibonke Gatogo. Ndabyibuka. Cyangwa kubaza icyo kibazo ku bantu bakibere muri hano muntu rwose ntabwo icyo kibazo cyapfa kuboneka. Ntabwo biri kuza. Iki yakoze ugahita ubona none harakuryohereje noneho ni iki? Andirimbira. Nubwo yankanze ariko yarandirimbiye ndaseka. Ejo wundi haraga senekanyu nabonye. Arimo avuga ngo uwamubajije ikibazo kimwe kuva saa mbiri za nijoro ukimusubiramo saa sita za nijoro ukigarura saa cyenda nkwereka nicariye muri salo ngiye kumva bamwe twabanje kugira ngo twumva bimwe tugeze aho tuza gusanga n'icya kibazo cyagarutse n'ubundi cya Rufonsi cyane kuki wumva wamuhoza ku nkeke ubundi oya ntagaruka kumva ko namuhoza ku nkeke ariko nyine uba ufite amatsiko yo kumenya ibitaragenze neza reba ikibazo cyagiye ari ni iki kintu ukundira Charles muri iyo filime umukonyi utuntu agira ushobora kujya kumva sitani ukumva nyine uvuze ikintu si umuntu koko mana yanjye arahancanga nyine kuko ruriya rurimo avuga nawe ari igihe ntarumenya nanjye ubwanjye ariko bimwe ndabyumva bimwe arabyumva ni iyihe kosa yari yakora kuri set tugahita uvuga uti wa muntu nizeraga nemeraga noneho nawe ndabona ari kimwe natwe twese ntaryo ndabona buri munsi kuki akunda kugaragara nk'umuntu w'umukomediye cyane inde Charles ubwo nyine niyo roreye mu buzima busanzwe se yaba ari umukomediye nabwo oya mu buzima busanzwe Charles ni umuntu ubana neza n'abantu ntabwo agira ubukomediye nyine araciringa pe araganira nta kibazo ibintu byo gusetsa rero ntabwo wapfa kubimubonaho wavuga ko ari iki umuturanyi umajije kukumarira kugeza kuri uyu munsi umuturanyi yubahwa cyane umuturanyi umaze kungeza kure aho nari ndi babashije kunzamura so rero navuga ko yanyubakiye izina yanyubakiye izina naneza imbere muri rusange mu buzima busanzwe ntabwo twavuga yuko ariho ushobora kuba warakuye izina ryo kuvuga ngo reka nitabire nanjye irushanwa ry'ubwiza kubera ko majije kubona abantu bose bamajije kumenya reka nitabire irushanwa ry'ubwiza ntabwo ariho
nabitekerezagaho kuva na kera narajyamo ariko ntabwo nabonaga umwanya wo kuba nabyitaho so rero ndavuga ngo nyine mbibonye bije iri ngiri rije ndavuga kangerageze ndebe ko byakunda. Wowe warigeze ubwira boyfriend wawe ko ugiye kwitabira iryo rushanwa ngo ubone bimutera ikibazo? Oya. Nta kintu byose bimutwara. Nta kibazo. Ntabwo yigeze agira impungenge ngo avuge ati umukobwa wanjye noneho agiye ku karubanda noneho birenze bya bintu byo muri filime aho ntago ari bugaruki byahindutse ukundi kundi. Reka reka. Niki wumva umukundira kuruta abandi? Iki inde? Boyfriend wawe. Ubunye ndakubona. Nadi. Okay. Ah no kuvuga ngo ikibazo warumbajije. Na kibazo cyete nari birye. Eh nari birye. Kandi ikintu yabigutwaye. Nari nkubajije niki umukundira kuruta abandi? Kurusha abandi? Yego. Nuko ari we turi kumwe nyine. Nuko ari we muri kumwe. Ikosa ari yagukorera. Ukumva ushatse kubivamo niri. Ntaryo ndabona. Umufashe yaguciye inyuma. Wamubabarira? Ari wowe nje. Ari nje wowe. Oya. Ari wowe nje. Njye namubabarira. Okay. Tayari. Nawe wamubabarira? Njye nawe namubabarira rero sinkubeshye. Urumva? Hari igihe umuntu abikora yabigambiriye cyangwa se aguye mu mutego kwa. Nta nubwo wabanza kumenya icyabiteye dukomeze mama ukimara kumubwira ko ugiye kwitabira irushanwa yabyakiriye gute? Yabyakiriye neza gusa nyine yabanje kumbaza nimba abona nzabishobora abona nimba yambaza nimba nzabasha kubihuza na filime so rero umva ko nk'umubyeyi yatangiye kwibaza ibintu byinshi bose ubundi bimeze bite nta nyine umva ko abanje kwibaza ibintu byinshi ariko yaranshyigikiye arambwira nta kibazo genda ugerageza amahirwe natwe turahari ku bwawe. Captain ukimara kumubwira ko ugiye kwitabira irushanwa yabyakiriye gute yakubwiye ngo iki? Yarambwiye ati ya courage genda ugerageza amahirwe tuzagushyigikira nk'abavandimwe nta kibazo. Ubu twavuga ko abanyarwanda bakwitezeho iki muri irushanwa rusasa? Eh, ni gutsinda. Ni gutsinda. Ni gutsinda bakomeze banshyigikire. Ni ukuvuga ngo voting igiye kurangira. Bajya no kuri nuze ya page ya Instagram ya Miss Global Beauty Rwanda liking photo yanjye na video yanjye video presentation. Hari amafoto yanjye kuri page ya Miss Global Beauty Rwanda. Rero bakomeze kunshyigikira and then tuzakomezanya tujye hejuru ese ririya ni irushanwa ry'ubwiza nawe urabizi kuri mwiza exactly ushingira ko ukivuga kuri mwiza iwacu barabingira agakobwa ka papa umutoni wasi batini keza cyane rwose icyizere gifite kuzatsinda kizere ndagifite. Wakibutsa abantu rero ukuntu bari bugutore kugira ngo nabarimo kukumva bagiye kureba kino kiganiro bamenye ngo ukeneye gutora umutoni wa Senadia aramutora gute? Ukunura wajya kuri page yanjye ya Instagram Nadia umutoni wa se ukabona hariho link ya voting bagatora ni amafaranga make cyane vote imwe ni igiceri cya 50 so kandi gutora kenshi biremewe kanshyigikira tugakomezanya nini kandi noneho ngira ngo aho bitandukanye na bya bindi bya Miss Rwanda nk'umuntu yaratoraga ugategereza ariko ho ni ukuvuga ngo direct bahita bongera bakakubwira ngo nimba wumva ubishaka wakomeza ari no kuri nabonye ngo hari ukuntu batondeka wa ngo mesi 10 n'aya ngaya amafaranga bashaka kugutorera icyarimo kuvuga uti ijana ndazitoye za bitanu bigahita biva mu nzira ntabwo bigoranye akaba arakuremeye kanshyigikira kabisa ni ukuvuga ngo kugira ngo umuntu abe yatsinze nuko azaba yarushije abandi amajwi bizaba bimeze bite? Hagiye harimo etape zitandukanye harimo amarushanwa atandukanye harimo ibya talent kamo long gown competition hakabamo Miss Photogenic Congeniality so rero umuntu azagenda baha updates bankurikirane kuri Instagram Instagram yawe ni Nadia rimwe akarongo umutoni wasi niki wumva wambwirira Gatogo muri aka kanya? Ni umuntu w'umugabo kabisa kandi kuraje mu kazi ke. Ntabwo nshaka kumubwira nka Kraftoni ndagira ngo mubwire nka Gatogo ijambo wumva wabwira Gatogo. Gatogo se Gatogo ari igihe nsetse cyane
Gatogo aratuta cyane kabisa. Twamubwira iki nk'umuntu muri mu kwezi kwa buki ubu ngubu? Mu kwezi kwa buki nambwira ko tugomba gukomezanya neza urugo rugakomera. Nadi turagushimira koze cyane. Mwakoze cyane namwe. Imana iguhe umugisha wakoze kwitabira. Ya namwe murakoze. Kandi amahirwe masa. Thank you. Kibutsa abantu bose bari bakurikiye 3D TV ko uyu ni umutoni wa Senadia, turimo tuganira nawe. Ari rushanwa arimo ry'ubwiza, bakomeza mushyikire bamutore no kuri Instagram yiwe bagiho barayikinga. Instagram yawe ni iyihe? Nadia rimwe akarongo umutoni wase. Murakoze cyane. Ya, nawe murakoze. Murakoze Gaspar.